Imyaka 10 ishize njyugira n'uyu mugabo. Wagiye wumva Uyu mugabo, imyaka 14 twakwemera. Hari igihe mu ngo, mu buriri bw'umuntu habamo byinshi. Niko. Wenda navuga mu myaka 10, ariko icyo nzi cyo umugore aba mu rugo. Mba mu rugo, ndabwo imyaka 10 njyugira nawe. Oya, uba mu rugo kwa Kwitwa Rurangirwa Inosa, nkaba ntuye mu kagari ka Nyarubuye, umudugudu ni Nzagwa. Ubwo ikibazo uko giteye, umwana hari ku wa kabiri ku 26 zo kwa 8. Aranyirukankana mu isoko ntazi icyo nzira, abaturage bakajya bamubuza bati: "Uwo musaza uramushakaho iki?" Umubujije wese akamukubita. Ndamuhunga mucitse, ati: "Byanze bikunze uracika hano ku manywa, naho utegera mu nzu wice." Abikubwira? Abimbwira rwose, abantu bose bumva. Ati: "Cyangwa ngo usange muri rugo mwicire mu nzu." Icyo gihe naraye, nagiye ndarana n'abanyerondo hariya ku Rugarika. Ntabwo nigeze manuka pe. Namazeho imibyizi 3 yose ndarana n'abanyerondo. Ariko ikibazo cyanjye nkakibwira abayobozi ni Muri icyo gihe cyose, muri iyo minsi 3, yari akiri kuguhiga n'umuhoro? Rwose pe, ntabwo Ashaka kukwica? Neza Cyangwa cyane. n'ibyaha byo gukanga? Oya, ntabwo ari ugukanga, n'abagabo bahari barabibonaga, habaga hari ku manywa. Nuko ubwo mbitekereza abayobozi, umuyobozi w'umudugudu na DASSO b'akagari, bati: "Uwo mwana se arashaka iki?" Nibwo ku wa gatatu nimugoroba haba inama, tuyigomba tuyita bose babireba. Ubwo nimugoroba nabwo saa 9:30 arongera aranyirukankana, abantu bajyaga mu nama Babibona. barabibona, bagara inyuma y'urugo bati: "Wa mwana we, uri urayirukankana papa umushakaho iki? N'ibyo wamukoreye ejo twari tuzi ko ari iby'inzoga by'ejo, none ntabwo bikiri iby'inzoga. Urongeye insubiracyaha ya kabiri. Uwa mbere, bwa kabiri, ubwa mbere waramwirukankanye, n'ubu burakeye uramwirukankanye. Ubwo urumva utari gatumwa udashaka kumwica koko?" Nuko bamubuza, abagiye mu nama nabo akabatuka, akababwira nabi. Ubwo nibwo ikibazo nagitangaga mu nama. Icyo gihe umuyobozi w'akagari arambwira ati: "Wowe uzinduke ugende, umuyobozi w'umudugudu akwandikire." Nta kindi. Ubwo ntibwarakeye, n'umubabaro mfite, ijoro ryose ndara hariya n'inzara n'inyota, sinarya, sinagera mu rugo. Nibwo nazaga hano ku muyobozi w'umudugudu, aranyandikira. Ubwo ndagenda, banteraho kashe ku kagari, nibwo nagiye mpita njya kuri RIB. Ikibazo cyanjye ngitanga muri RIB. Ubwo bibaho ngaho nyine, bwarakeye, hari ku wa gatatu, ku wa kane umwana bamufashe, ku wa gatandatu nibwo baje kumutwara, nibwo RIB yamujyanye. Ubwo hashize icyumweru? Ubwo hashize icyumweru nyine afunze. Icyumweru bamufashe ku wa gatandatu, ubwo icyumweru cyarangiye ejo nyine. Nuko ikibazo giteye rwose, nta bindi. Hanyuma ubwo ibyo kuvuga se ko ushaka kumusabira imbabazi, ibyo byaje bite? Ariko reka Uretse. nivugire, hari ikibazo ufite. Ubwo ngewe nagiye kumusabira nashatse kujya kumusabira imbabazi. Ati: "Nubwo ari umwana wanjye akaba yarakoze amabi, ariko reka musabire imbabazi." Nuko ubwo ngezeyo, ubwo ibipapuro nahise mbigarura. Igipapuro nta n'akashe y'akagari yari iriho, nari nibagiwe kuyitezaho, mpita mbigarura. Nubwo biri mu rugo, nta bindi. Mubona wowe ubona byagenda bite ku cyifuzo cyawe? Icyifuzo cyanjye Arekurwe bamuhe imbabazi cyangwa ahanwe n'amategeko? Icyifuzo cyanjye ngewe, uriya mwana simwanga pe. Ni umwana wanjye, nta n'icyo nzira sinakizi, nta n'icyo mpfa nawe nzi nzira. Ariko njye ndumva imbabazi nazimuha muri iyi minsi, wenda amazemo icyumweru, wenda hari akenge kajemo, ariko imbabazi nazimuha rwose, nazimuha. Yego, urakoze cyane. Byagenze bite? Ivugira gute? Njyewe nitwa Mukakalisa Venansiya. Nkaba narashakanye na Rurangirwa Innocent 91. Uriya muhungu wacu akaba ari uwa kabiri mu bahungu, ubwo ni uwa mbere. Bakaba. Ikintu bapfa ntabwo ari ikintu gikomeye. Uriya muhungu ikintu apfa na se ni ihungabana y'uko papa we twirirwa tujyujyurana. Ikindi cya kabiri, uriya muhungu yagiye gusaba se ntiyajyayo. Ajya mu rukiko, se yanga kugira gute, kujya kumusinyira. Ubwo rero agahora afite iryo hungabana, agahungabanywa n'uko mpora mbunga na barumuna banjye. Ejo bundi Bunga gute? Ubwo ushatse kuvuga ubunga, ubwo ntawe ntugira aho uba. Tujyujyura. Tugahora turi mu manza na se. Umwana agahungabana, yasoma agacupa, nabyo yabyiyemereye kuri RIB. Ikindi cya kabiri nanjye cyatumaga mvuga gutya ni uko RIB yavuze iti: "Mugabo, uremera imbabazi?" Akazemera imbere ya RIB. RIB ikatugira inama iti: "Ubwo muje nk'abantu b'umuryango mwese, nta wundi muzanye, mugize neza, tugiye kubaha inzira muca. Nimusubire kwa mudugudu muvuge ko mwemeye imbabazi no kwa gitifu." Twamara kubikora, nkagira ngo umugabo za mpapuro yazijyanye. Ntitwasubiye, twari tunaniwe. Baratubwira ati: "Ngiye kujyana izi mpapuro RIB yantumye." Ngeze kurugarika mu gitondo, barambwira bati: "Umugabo wawe ahubwo yashatse abantu yabapakije bajya gushinza uriya mwana." Iki kintu cyambabazaga rero nkirukankaho. Byarabaye, nyakubahwa. Yajyanye abantu. Egera hano. Yajyanye abantu. Abaretse. Ntabwo ibyo mbihakana. Yajyanye abantu, akaba aricyo gituma nanjye mvuga nti Urumva harimo ikintu cy'ikibazo. Aremera imbabazi, hanyuma akajyana n'abandi bantu bajya gushinja. Ubwo ibyo byataye agaciro. Noneho Bita agaciro, biba nkakurikirana biboneka muri kugira ngo gukinisha inzego nkakurikirana kugira ngo n'abaje DASSO impapuro, mbega umugabo yaje gukoresha, ni nanjye uri ubyirukamo. Umugabo ashaka agatike kwa kabiri, ati: "Kuwa gatatu ngiye nzashaka agatike, mwe mwananiwe nzajya gukora cya kintu." Ngiye kumva numva ngo wa mugabo yajyanye abantu arabapakiza, ngo mbega ubwo arabyuzuza, urabyumva bya bintu byataye agaciro. Akaba aricyo gituma nyine nanjye ureba ntazi ahantu ndi, aribwo navugaga nti ndarara hariya ku murenge vuba, hariya hafi batari bamujyana. Niko ejo bundi bangira inama kuwa Ari ku kuwa kane. murenge? Bamujyanye Igihinga, ariko bamwe bati batari bajya hari impanga, wowe uzaze ubivuge. Batari bamujyana. Ubwo babimbwiye kuwa kane. Impanga ni mu nzererezi cyangwa yarakatiwe? Ni yakuburanirayo, niko umwana yambwiye. Umwana azajya kuburanira ejo, ariko ngo bagaruke hariya Igihinga, nabyo babidusobanuriye. None ndavuga rero nti rero kuwa kane icyo bambwiye, barambwiye ati: "Ejo uzaze usura umwana wawe kuwa gatandatu, ariko ukurikirane iki kibazo batari bagira bate, batari bamujyana, ubisubirishemo." Nabo niko bambwiye. Nsanze bamujyanye kuwa gatatu, nibwo bamujyanye. Jya Igihinga ukurikirane. Numara gukurikirana, kuwa gatandatu umusure. Ariko batari bagira bate ngo babyuzuze gutyo, ngo umuntu agere gutyo, bigende gutyo, utazi uko bimeze. Akaba aricyo kintu njye numvaga nabaza nti: se wamuhaye imbabazi, cyangwa za mbabazi zageze hariya? Ba bantu wajyanye se wabajyaniye iki? Akaba ari ikibazo, impungenge nanjye nari mfite. Mugabo, mumara impungenge, mumara impungenge kubera ko Yarabajyanye rwose. Kubera ko Gutanga imbabazi ni uburenganzira bwanjye bwakoreye icyaha. Yego, ni wowe, ni wowe. Ububabare bw'icyaha ni igihugu uko bwagenze. Uyu nguyu ahubwo yaguye no mu rugo, aragenda ngo namufungishirije umwana, kandi umwana yafunzwe n'icyaha cye. N'icyaha cye cyamufunze. Ngo murandenganya, muragira ngo nkore iki? Ubu nawe yataye urugo, ngo wataye urugo kubera umwana. Kubera umwana. Ntabwo nataye urugo. Aho aba se uba mu rugo. Kuwa gatanu yaje nijoro ajya gushaka ba bantu. Urumva haje Urumva? ikindi, namwe ubwanyu habaye ikibazo, utaye urugo. Yataye urugo ngo Nyine njyewe n'uwo mwana na papa we n'uyu mugabo, kereka ubajije abanyamudugudu, ukabaza abantu batuye inaha, yenda nkajya nko ku murenge nkavuga ikibazo cyanjye, bakarenganura buri muntu wese. Ikibazo burya kigumye mu mudugudu kiba gifite ikintu. None se reka wenda tuganire kuri icyo, ko wumva hari habanje kuzamo ikibazo cy'umwana, ntimufatanye kugira ngo murebe aho ubwo burere bw'umwana bwaturutse? Yakuze n'ubundi, urumva nimba iyo mico ije ubu ifite aho ikomoka, ariko namwe ubwanyu aho kugira ngo musigare mufatanye imbaraga, ngo wahise ugenda. Yahise agenda pe. Mwese biriya biba nari mpari. Yahise agenda. RIB mujyana bwo nari mpari. None se bwo si wari ugiye kwarura amakara? Njye narabwo ubu ngubu yagiye kwarura amakara, ariko wa mbere nk'iyo isheri. Sheri. Yagiye ararayo. Ntiyagaruka. Baza bara nimugoroba, mama wanyu yaje yatubwiye ngo arararayo, ngo n'ejo bazarura, ngo ntabwo afite imbaraga zo gusubirayo. Yaje ku wa gatatu, ubwo uwo mwana yanyirukankanaga hari abanyenama bajya mu nama saa 9. Nibwo yabungutse amanukanye n'uwo mwana ahubwo. Ubona biterwa n'iki? Biterwa n'iki kugira ngo umubyeyi afate umwanzuro wo kuvuga ati reka mve mu rugo? Ndabizi ikibimutera. Dore ikibintera nta nakivuga. Cyangwa uramukubita. Ntakivuga ngewe ikibintera, urumva? Uyu mugabo kereka ibyo bije muri bose babireba. Ntabwo wajya gutoragura amakara udafite impamvu. Ntabwo watoragura umufuka w'incenga ngo ubure umuguzi ngo uwusige hehe isheri. Ngewe mfite umunyeshuri, uri kumva? Umwana atarafungwa se, aba baturage b'inaha ntabwo wagenda ukababaza. Noneho umwana ntafu Uremera kugaruka se nibura? Ninde se? Umwana naza uzagaruka? Nje mu rugo akampa amahoro, ntagumye kunjyugira avuga ati ni hahandi hanjye. Wa mubyeyi ntutuye inaha. Ubu se sintuye inaha? Ikibazo cyanjye ndagira ngo ahubwo bazampa agatanyu kanjye. Agatanyu tuvugwamo? K'intuza nenda metero. Ni ubutane ushake? Iyi, nibwo nshaka. Musige ukwe. Imyaka 10 ni myinshi, hari n'igihe nari kwa mudugudu hano ku Kizungu. Wababajwe n'umwana wawe. Usa n'imyinshi utabana n'umugabo wawe. Eh? Imyaka 15 utabana n'umugabo wawe. Mbeze gutya gusa nirwa ku misozi mu bayobozi. Imyaka 10 wabaga he wowe? Mu bayobozi. Wabaga mu bayobozi wowe? Ngewe mu bayobozi ugiye hano ugahamagara Kuri ubu imyaka 10 yabaye. Uyu si mudugudu, imyaka 10 ishize njyugira n'uyu mugabo. Uyu uyu mugabo imyaka 14 twakwemera. Hari igihe mu ngo mu buriri bw'umuntu habamo byinshi. Niko. Wenda navuga mu myaka 10 wenda, ariko icyo nzi cyo umugabo aba mu rugo. Mba mu rugo, ndabwo imyaka 10 njyugira nawe. Oya, uba mu rugo kuba. Kuba mu rugo buba mu Mba mu rugo. Wenda impamvu ahubwo njyewe hari ikintu ngiye Umwana kubabwira. yafunguye aragiye. Njyewe hari ikintu ngiye kubabwira. Kuba baba mu rugo siko twavuga ko babana. Kumva hari igihe baba mu rugo ariko batabana. Umwe aba ku Umwe gitanda ajya ku cye. gitanda, ku gitanda cyangwa ku gitanda cye. Burya nibyo ubu nibyo ari kuvuga wenda. Birashoboka. Ntabwo aribyo ndi kuvuga. Ariko ibindi byose ngewe nzi ko uyu mugore aba mu rugo n'umugabo akaba mu rugo. Ubundi nkuva umugore yagiye gukura amafaranga. Aba iki gihe ngo rero ngo byaba uburinganire, buri muntu wese ajya kwishetera undi akajya kwishetera. Ubwo niba wagiye gushetera undi akajya gusheta, akazana utwundi akazana utwe, sinamenye uko bimeze. Ariko ngewe muri make Kuba babana barabana. nzi ko babana, wenda icyo ntamenya ntashyira mu mukono. Icyo wamenya ni icyo mu nzu. Icyo mu buriri bwabo nicyo nakubwira. Wenda iyo myaka 10 navuga niyo mu buriri wenda tutazi. Ariko ubundi Iyo mu buriri ntabwo ibyo ngibyo byo nkubwiye nawe. Byashoboka iyo myaka 10 koko abantu babana mu nzu? Ngenda bwe ntiyo muri myaka 10 tujyugira ubuyobozi bw'ubuzi kugeza byanjye. nta batabyujura. Ntazibana zidakomanya amahembe. Ahubwo Ngenda kubwiye. Dore ikibazo mufite, reka nkubwire ngewe. Ntuye inaha, dore umugabo atuye hariya. Ndahabona hariya mu nzu. N'umugore we. Ngewe ntuye aha ngaha dore hepfo aha. Ariko ku buryo wenda ibiba hariya haruguru ntabiyoberwa. Si ukuvuga ntabiyoberwa ibyabo. Ariko noneho ni ukuvuga ngo abantu bafite ikibazo. Aho ikibazo bafite bagifite mu mutima wabo, nibo bakihariyemo. Nibo banakizi. Nibo banakizi ku buryo utakimenya. Uyu mugabo uri kumva? Uwo muhungu wavuga Wafunzwe. wafunzwe. Yararongoye. Sibyo? Ni igihugu urugero yararongoye. Uyu mugabo ntiyatashye ubukwe bw'uwo muhungu. Ubwo icyo ni kimwe. Icyo ni ikibazo cya mbere. Ejo bundi bati tugiye gusabira umuhungu uwo muhungu. Uyu mugabo niwe agomba kujya gusabira nde umuhungu we. Aho Yagiye gusaba aho ntiyagiye. ntiyagiye. Nta nubwo anabizi. Nta nubwo byanagenze. Njyewe icyo Icyo ufite ikibazo ko gihari gikomeye. Kumva ko hari ikibazo gikomeye kugira ngo umuhungu ajye mu rukiko ajye kurongora ise atahagera, bigaruke kandi yaramwubakiye, byongere bigaruke ajye gusaba atahagera kandi ari umwana we, urumva ko harimo ikibazo gikomeye twe tutazi rwose kirimo gikomeye. Ibwo bibukwa nyuma ya bwo rero ahamariye kuva gusabira. Ni mukuru we nawe mu bagiye kumushinja nawe arimo. Nibwo bagize iyo miserero. Urumva ko bagize iyo miserero. Nawe wagiye muri mu b'ejo bundi bajyanye ikibazo bafite iki kibazo bakibitse ku mukuru wabo. Ese iyo ubona umuhungu Aho arongoye ikintu kiba tugira ngo twebwe dushakire hamwe umuti abana natwe nicyo mu kibazo. mahoro. Mu mahoro. Buri wese ubana mu mahoro. Umwe akabana n'undi, n'undi akabana. Undi akabana n'undi. N'uyu nguyu bajyanye arimo nyine ni mukuru we. Nanjye bisimbyanze. Nk'uku nguku arimo kuvuga ngo umwana we yarafunzwe, ngo namufungishije umwana, kandi umwana yafungishijwe ni icyaha cye, ararakara ahita avamo. Nk'ubu ejo hashize nk'ukwezi ibiri yavuga ngo naramwirukanye kandi niwe wijyanye. Ibyo bintu akabyuririraho. N'ubu mu gitondo Mama yarahari. wagarutse mu N'ubundi mu gitondo yarahari mu rugo. Nkamubwira ikibazo ini. mwagira ubu ngubu. Nkamubwira ini, wagumya mu rugo ko ntakwirukanye. Ikibazo aho cyavuga ngubu nkakubwiye. Sinakwirukanye. Ugarutse mu rugo, sibyo? Rwose pe. Ukicara n'umugabo wawe, ushobora kugaruka mu rugo ukicara n'umugabo wawe mukaganira ku kibazo cy'umwana wanyu. Nyine naracyo nshaka. None se Umva, Ibyo nshaka ariko akabyanga. Noneho wowe ukagaruka mu rugo, uragaruka mu rugo. Mukaganira ku kibazo Cy'umwana, nanjye nicyo Mwamara nshaka. kukiganiraho, ukavuga uti: "Mugabo wanjye rwose, umwana ni We uwacu." ntabirebaho. Kuko ari uwacu, wenda yarakwirukanye ndabyemera, ariko ukwiye guca inkoni zamba ukamubabarira. Ariko Nyine bari imbabazi kumwe. sinazi. Cyane. Bari kumwe, noneho umugabo nawe tukamenya ko ari we mubi, yanze gutanga za mbabazi ku mwana wabo kandi ari kumwe n'umugore we. Icyo Mbese kintu kuba cyarabaye yaragiye, ndabyo. ahubwo ubu yarushije gutera uburakari uyu nguyu, avuga ati: "Niba umwana yarampemukiye, ntene na nyina akaba agiye, nkaba ndi mu rugo njyenyine, ndabaha imbabazi z'iki?" Uyu nagaruke mu rugo. Nagaruke mu Amara rugo. kuva mu rugo, Naramwirukanye. barajya inama z'umwana wabo, bamara kuzijya, bajya Bagiye mu nzira nziza rwose. Bagiye mu nzira nziza. Ibyo Noneho sinabyanze. ajya gusaba imbabazi, none amara kujya inama n'umugabo wawe, Hari inyungu y'umwe. none amara gusaba imbabazi n'umugabo we, bakabyumvikanaho, uyu mugabo nawe akavuga ati: "Umwana ni uwacu koko, umugore wanjye ntabwo tugiye." Ibyo simbyanga rwose. Reka twakoze agaruke. Njye numva Mugabo, urumva wowe byagenda bite? Byagenda. Bose Nawe ngira. Iyo nzira murimo kuvuga, uyu mudamu nagaruke mu rugo rwose, bajye inama. None se ubu mu gitondo, bubake rwose. mu gitondo ndamubwiye ntuva rero dufite umunyeshuri, ariya mafaranga wajyanye bari ukabapakiza niyo yakajyanye umunyeshuri, mubaze ko tutabyutse tujya inama. Ariko se ibyo byihora umunyeshuri? Ye, none se ubu simvuye mu rugo bwo tujya inama z'umunyeshuri? None se Nyine kuki mukomeze. utahagumye? Nimukomereze aho ngaho nyine. Mukomereze aho. Nimukomereze. None si yo nama namugiraga nti: "Uriya mwana waramutsindagiye cyangwa ntabwo wamutsindagiye?" Ahubwo dushaka ukuntu umunyeshuri yagenda, mbyutse turi mu rugo mbimubwiraho. Ararushaho, umwana yarafunzwe n'icyaha cye, kandi ndemera no kumusabira imbabazi. Nawe yarazigusabye rwose, ati inzoga ni rwose. Nyine wowe kuba mu rugo, mwumvikane Uwo n'umugabo muti. wawe, noneho mutanga imbabazi z'umwana wanyu. Mbese nzaba utari mu rugo, imbabazi zimwe noneho ngo zimaze iki kandi Ntawe ntacyo zamara. Icya mbere mwebwe nimubanze mushyire ubwenge ku Bajye gihe hamwe. Mushyire imbaraga hamwe. Mu bugire ubumwe. Mwakugira ubumwe n'umwana wanyu, bizakunda, bizemera, ariko igihe muzamuta Bizakunda baramwe. Ahubwo ubu ni mwe Oya, mushaka birakunda. Aho yajya hose. Nimubyemera, nimubyemera Njyewe se birakunda. mwagiye ngo ni njyewe ushaka kumuboha? Urumva urasubiza ibyo turimo kuvuga. Ibyo tuvuga. Urasubiza ibyo Ibyo Ari mwe mwagiyeyo rwihishwa. Uyu ngo ashobora kuvuga ngo njyewe mwajya mutajya, ariko nta mbabazi nzamuha bitewe n'agasuzuguro. Kuko ibyo yakoze Ahubwo niwe urimo kumutera. Umwana icyo yakoze ni icyaha gikomeye gihanirwa n'amategeko. Ndamutanagira impapuro zaravuye hariya. Kumutsindagira. Abo yajyanye Abajya uzi baravuze iki se kutagiyeyo? Ntabwo nasubiyeyo se kuri RIB? Erega mama, reka nkubwire, nubwo yabajyana bamutumye abatangabuhamya akabajyana. Turaguha inzira nziza ukabyanga. Wigeze umbwira uti turagiye, ko yambwiye ko ajya? Oya. Ibyo se bivuze? Ibyo nta kintu bivuze. Uko byagenze se? Ikibazo ahantu kiri, wowe Venansiya, wongera mvuge. Gutanga amakuru no kuyaha inzego ni inshingano ze, kandi yari ahari. Wowe ushobora kugenda n'umugabo wawe mukicara hamwe. Twabikoze se? Mwumvikana. Ubu se mwe mwarabikoze nyine, mubikora mubikomeze. Ngaho fata iyo nzira turimo kuguha, niba uzashaka Noneho kumudanagira, ni wowe urimo kumudanagira ahubwo. Ni nko mu Imana ihoraho. Ndamudanangira mwaraciye inyuma. Urebe ko nabyo bidashoboka. Birashoboka. Ugenda ukava mu rugo, nicyo gituma noneho uvuga amagambo urimo uvuga neza rwose, noneho imbabazi. Ase mama, urumva aba bantu bose batari kukugira inama imwe? Barangira inama imwe, ndabyumva. Yego. Ariko basubiye inyuma, za mpapuro twavanye inaha zo ku kagari bazijyanayo. Urumva ibintu ibi. Bahita bamujyana igihinga. N'igitaramo azajyayo, n'igitaramo azajyayo. Za mpapuro ntizagezeyo. Wabibwiwe n'iki? Ariko ubundi reka Ahubwo sinabyukiyeyo. Reka nkubaze ubundi ko nubwo ufite ikibazo, umwana ni uwacu twese. Baranaguhamagaye uravuga ngo waziciye. Ariko se ubundi uranzi njyewe nakorewe icyaha, menya aho hantu byonyine nari kumwihora umwana ejo yanyica umugani wa komanda. Urabona ikibazo wowe ufite, ikibazo ufite. Amatike twatanze se, iyo za mbabazi zitangira hasi nk'uko abantu babizi? Mbese ntabwo hato. Mbabazi rega si agahato. Ashobora no kutazimuha kandi ukaba Agezeyo n'umugore wawe n'umugabo aca wawe. inyuma, aca inyuma. Ariko nta gahato.